muri uyu mudugudu wa Mandu akagari ka Karama igice kimwe gifite umuriro w'amashanyarazi gusa wagarukiye kuri bamwe ngo kandi warugenewe abahatuye bose gusa bamwe baje kwisanga basigaye ku ruhande amatara bayareba mu maso yabo aba baturage bababajwe nuko basigaye iruhande ntibahabwe umuriro w'amashanyarazi bagasaba ko nabo batekerezwaho abaturanyi bo barawufite ariko twebwe ntago barawo duhomba byinshi nyine ubwo se abandi bacanye twe niducane bwumva twe tuba tumeze neza kuba umuntu atawufite biratubabaza cyane mfite n'akabanza gato numva nashyiramo akazu ngo ngerageza mu buzima bwanjye numva nashyiramo akazu nkajya nogosha nkeneye umushinga numva mfite birambangamiye rwose numva nifuza nyine ko umuriro wongeraho nkacana kandi nkamurikirwa hirya no hino mbite n'inka iyo nikanguhingira nk'inkange bayitwaye ariko mbonye nk'umuriro nkacana impande n'impande ku buryo nabona mfite umutekano uhagije Banamwana Bernard umuyobozi w'njyanama y'akarere ka Ngoma kuri iki kibazo cy'ikwirakwizwa ry'amashanyarazi muri aka karere yatubwiye ko biteganyijwe mu ngengo y'imari y'akarere aho ahamya ko nk'uko gahunda y'igihugu iteganya kugeza kuri 70% mu mwaka wa 2017 n'akarere ka Ngoma nako ntikagomba gusigara inyuma hari gahunda y'igihugu yuko muri 2017 tugomba kuba dufite access amashanyarazi cyangwa ngo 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 dukora bigerageza muri iyo muri uwo murongo w'igihugu gifite bavuga ngo tuvugana n'uba akarere kari mu biganiro na NREG kugira ngo turebe uburyo habaho extension nyine ya nziza y'amashanyarazi igena mu karere n'umwihariko mu duce tutagerwamo amashanyarazi Perezida w'njyanama Banamwana kandi arakomeza ashishikariza abaturage kwitabira no gukoresha amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba ngo kuko nabyo byafasha gukwirakwiza umuriro hirya no hino muri aka karere ka Ngoma ikindi hari harimo no kuzakangurira abaturage gukoresha cyane sora energy dufatanyije na kampani zisanzwe zibikora cyo gukangurira abaturage gukorana nazo kugira ngo babashe kubona amashanyarazi Ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi kigaragara mu bice bitandukanye by'aka karere ka Ngoma aho hari naho abaturage baba barakusanyije amafaranga ngo bikururire umuriro bishakamo ibisubizo ariko nabyo ugasanga biragenda biguru ntege aya mashanyarazi niwe yagezweho kandi baratanze amafaranga yabo